Ni amahoro? Amahoro nta. Wabyifashe ute se? Ibintu ni sawa, nta kibazo, biragenda. Ariko urabona rero simeze neza se? Umeze neza. Ikibazo? Urabona ko wahirutse, usigaye agira ngo none uvuye i Burayi. Ubuze hano gutwikira i Kigali. Ehe. Erega Imana mfite intege nke cyane, ngiye gutwika bariya barara b'i Kigali. Okay, mfite igipfunsi cyanjye, mfite umugeri wanjye, rero mfite na dance. Urugendo. Ubu se bazadusha iki? Ariko se, mbona kuba umusitari Ahubwo bigoranye. ikibazo rero ni uko nzabatwara abana Umusitari bakari. biragoranye gusa Reba ahubwo dance ariko. kugira ngo inzira baba baraciyemo Reba ariko. ziba Ngigendera nk'umubambu. Ahubwo urajya rero mu musitari none tukubone. Urabona ariko. Ntari. Ndi uwa mbere ngari kuri iki. Ariko biriya bikorwa byiza byose byo nzahura nabyo. Usanga gutera imbere 150,000. Ugiye gukorwa mbije kwirira abana aho kugira ngo ukore. Oya, sara kabe nigendeye.